umwe mu bafakazi b'umufaransa yari mu bapilote ndetse n'uwari umugore wa perezida Habyarimana batanga ikirego barega batanga ikirego bavuga ngo indege yahanuwe n'abasirikare ba FPR. Umucamanza ushinzwe iperereza bita Jean-Louis Bruguière babita ngo ni juge d'instruction niwe yari afite iyo dosiye ndetse byitwa ngo akora iperereza hafi imyaka cumi arangije atari yakongurubane yarangiza neza iyo dosiye asimburwa n'undi mu juge d'instruction bita Marc Trevidic. Noneho anamubwira ko dosiye yarayirangije yayikomeza. Buriya ntihajya habura abantu b'inyangamugayo kandi b'abanyakuri. Uwo Marc Trevidic arebye iyo dosiye arayireba arayisesengura abona ko harimo ibitagenda ndetse ibyo yabonyemo yabisobanuye ejo bundi abashobora kubona hari ikinyamakuru bita Humanite cyasohotse ejo bundi ku itariki 5 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka nibwo yabisobanuyemo. Uburyo yabisobanuye yaravuze ngo abonye iyo dosiye yasanze iperererezwa ryakozwe na Bruguière yabyise ngo ni iperereza rya sens unique ngo ni investigation a sens unique. Nticyabaye imyitwarire y'amahanga imyitwarire y'umuryango mpuzamahanga nyuma ya jenoside duhereye no kwemera ko ari icyaha cya jenoside cyabaye no kwemera gutanga umusanzu wayo mu gutanga ubutabera ku barokotse muyisobanura mute ku gutsindwa kw'amahanga ahanini nubwo hagiye haboneka ibihugu bimwe na bimwe byagiye bishyira mu kuri n'ibyo SGRPF yaravuze ariko ahanini byakomeje gutsindwa. Jenoside yakorewe abatutsi ba ndetse na kuva mbere haba kuyitegura no mu gihe iba ayo mahanga yararebaga ndetse amwe mu mahanga yanabigizemo uruhare haba mu gutegura iyo jenoside ndetse haba no mu ikorwa rya jenoside. Mu gihe cya jenoside iri kuba mu 1994 nk'uko yarabivuze muri UN Security Council habayemo impaka ibihugu bimwe yavuga ati nyamara hari ubwicanyi buri kubera mu Rwanda ariko ni jenoside ariko bya bihugu byarebereraga byanagizemo n'uruhare ndetse icyo gihe abakavugiye u Rwanda nibo banakoraga jenoside cyangwa intumwa zabo haba impaka bamwe bati ariko ubwicanyi buri kubera mu Rwanda ni jenoside abandi ati ntabwo ari jenoside mu Rwanda hari kubera icyo bita guerre civile cyangwa se civo. Noneho umwanzuro waje kuvamo ni uko muri resolution 1935 yabaye itariki ya mbere ukwezi kwa karindwi 1994 UN Security Council yasabye Secretary General wa Loni imusaba ngo nashyireho Commission des Experts Indépendants ni ukuvuga komisiyo y'impuguke zigenga kugira ngo zikore iperereza zirebe koko nibwo ubwo bwicanyi buri kubera mu Rwanda nta mategeko mpuzamahanga buri kwica ndetse iyo komisiyo bayiha amezi ane ikora iperereza yishyikiriza umunyamabanga mukuru wa Loni muri raporo yabo bagaragaza ko ubwicanyi buri kubera mu Rwanda ari jenoside ndetse ko hari n'ibindi byaha byaba ibyaha byibasiye inyokomuntu cyangwa by'intambara biri kuba. Iyo raporo bayigejeje muri iyo Conseil de Sécurité des Nations Unies buriya niho havuyemo ko bafata indi resolution 1955 bayifashe itariki 8 z'ukwezi kwa 11 1994 ari nabwo ndetse banashingiye no ku busabe bw'u Rwanda banashyizeho ruriya rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwari arusha
nukuvuga ngo muri Conseil de Sécurité bemeje ko habaye génocide mu Rwanda ariko urwo rugamba rwo kwemera ko ari génocide yakorewe abatutsi barwimuriye muri urwo rukiko mpuzamahanga mpanabyaha uvanga umwanzuro wa Loni wemeza ko génocide yabayeho wafashwe bemeza ko ari génocide gusa yego ariko ntibavuga ngo ni génocide yakorewe bandi yego noneho bigeze muri urwo rukiko mpuzamahanga mpanabyaha mu manza za mbere zatangiye babaje guhakana ko ngo bakurikije amategeko ngo ubwicanyi ntabwo ari génocide noneho ubwo binjiye mu mategeko impamvu nyamukuru bagendagaho bagenderaga ku busobanuro bwa génocide buri muri convention ya génocide bakavuga bati abantu ubushinjacyaha budushinja ko twice ngo n'abatutsi ntabwo ari groupe bavugaga ngo ntabwo ari protected group ugendeye ku busobanuro bwa génocide ngo kubera ko ngo abatutsi ntabwo ari etni ntabwo ari ubwoko ngo ntabwo ari ubwoko ngo ndetse n'abahutu n'abatwa ngo ntabwo ari etni ngo impamvu ngo atari etni ngo nuko ngo bavuga ururimi rumwe basangiye amateka bahuje umuco ati rero ntabwo bajya muri abo bantu bavugwa muri ubwo busobanuro definition ya génocide ariko noneho mu manza za mbere zabaye muri trial chamber icyo kintu baragitsindwa baravuga bati ntitugenera kuri definition yo mu bitabo ya etni ariko ku bwicanyi bwabereye mu Rwanda kuba abo bantu bicwaga ubwabo barabafataga nk'ubwoko ndetse biri no mu ndangamuntu icya kabiri ababicaga babicaga babica nk'ubwoko bw'abatutsi icya gatatu n'abicwaga ubwabo bicwaga bazi ko bari kuzira kubera ko ari ubwoko bw'abatutsi abo baburanaga ndetse n'ababuraniraga banga kubyemera bajya mu bujurire urwo rugamba rwo kurwana ko atari genocide rwaje gukemuka mu bujurire aho habayeho ikintu bita appeal chamber judicial notice on genocide in Rwanda aho mu bujurire muri iyo judicial notice bemeje bidakuka ko ari génocide yakorewe abatutsi bemeje ibintu bitatu icya mbere baravuze kubera ko bavugaga ko abahutu abatutsi n'abatwa atari ubwoko buri protected muri iyo convention bemeza ko abatwa abahutu n'abatutsi ari protected group geneye kuri iyo convention icya kabiri bavuga ko ibitero n'ubwicanyi bwabaye mu Rwanda byakorewe abantu bitwaga abatutsi icya gatatu bemeza ko kuva ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane kugera ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa karindwi 1994 habayeho génocide mu Rwanda kandi iyo génocide yakorewe abatutsi ubwo narwo urwo rugamba bararutsinzwe noneho barimuka bimutse bimukira mu gufobya génocide urwo rwo rwabaye urugamba rukomeye cyane kubera ko abayifobyaga abenshi ntabayikoze ikindi cyaboroheye kuyifobya ni uko génocide yakozwe n'abantu benshi bahungira mu bihugu byinshi byo ku isi ndetse aho bahungiye ni mu bihugu bimwe byareberaga ndetse byagize n'uruhare ndetse binafite n'ipfunwe n'ikimwaro no kuba ntacyo byakoze cyangwa se byagize nk'uruhare nabo bajyamo mu kurwanya mu gupfobya génocide reka nguhe urugero ruto bimwe
mu byo bakoreshaga bavugaga ngo habayeho genocide byiri. Iyo niyo ntwaro bakoreshaga cyane ngo habayeho ngo yego ngo habayeho genocide yakorewe abatutsi ngo ariko ngo habayeho na genocide yakorewe abahutu. Icyo kigashyigikirwa n'abantu benshi harimo abo bakoze genocide n'abo bakomokaho banyuze mu association, ariko hakabamo n'abanditsi, abanyamakuru, ibinyamakuru babivugaga atari uko babyemera ariko bakabivuga kubera indonke babaga bahawe. Ukira aho ngaho hari umushakashatsi muri iki gihe twibuka, hari umushakashatsi w'umufaransa wo muri kaminuza ya Versailles witwa Robinet, we abajijwe n'umunyamakuru wa TV5 Monde ku birebana n'ihakana n'ipfobya muri iki gihe, we yasubije umunyamakuru ko abona impamvu ibitera ari ukwanga kwikorera iryo pfunwe, ariko kandi akavuga ko habaho inkurikizi z'amategeko z'ubutabera. Namwe niko mubisesengura? Natwe niko tubibona. Nari ngiye kuguha nk'urugero, kubera ko muri iyo ntambara uretse n'ibyo byo kuvuga ngo habaye genocide ebyiri, noneho habayeho n'ikintu cyo gushaka kuvuga kubeshya ku mpamvu yateye genocide, bakanga guhunga ko yateguwe, bakanga guhunga bagashaka guhunga ko bayigizemo uruhare, ahubwo noneho bahimba ko genocide yatewe n'ihanurwa ry'indege rya Habyarimana, kandi ko abakoze genocide bayikoze kubera ko bari bishe perezida. Ndetse ntibyagarukiraho, habaho n'urubanza mu gihugu cy'u Bufaransa. Umwe mu bapfakazi w'umufaransa yari mu bapilote ndetse n'uwari umugore wa perezida Habyarimana batanga ikirego bavuga ngo indege yahanuwe n'abasirikare ba FPR. Umucamanza ushinzwe iperereza bita Jean-Louis Bruguière, babita ngo ni juge d'instruction, nibo yari afite iyo dosiye, ndetse byitwa ngo akora iperereza hafi imyaka 10 arangije atari yakonkuriwane yarangiza neza iyo dosiye, asimburwa n'undi mujuje d'instruction bita Marc Trevidic. Noneho anamubwira ko dosiye yarayirangije yayikomeza. Buriya ntihajya habura abantu b'inyangamugayo kandi b'abanyakuri. Uwo Marc Trevidic arebye iyo dosiye, arayireba, arayisesengura, abona ko harimo ibitagenda, ndetse ibyo yabonyemo yabisobanuye ejo bundi. Abashobora kubona hari ikinyamakuru bita Humanite cyasohotse ejo bundi ku itariki 5 z'ukwezi kwa 4 uyu mwaka, nibwo yabisobanuyemo. Uburyo yabisobanuye, yaravuze ngo abonye iyo dosiye yasanze iperererezwa ryakozwe na Bruguière, yabyise ngo ni iperereza rya sens unique, ngo ni investigation à sens unique. Impamvu yabyise ngo ni investigation à sens unique ni uko yaravuze ngo icya mbere ijambo arimo guhera avuga ngo ni iperereza ribogamye. Yego. Ati icya mbere, ati ababajijwe, ati ni abantu bazanywe na Kapitaine Paul Barile, kandi uwo Kapitaine Paul Barile ari nawe mu bakurikiranwa kuba baragize uruhare muri genocide, ndetse yanakoranye na leta yakoze genocide. Abantu babazwaga ni abantu n'ubundi bakurikiranwaga kuba barakoze genocide cyangwa abandi bantu baguriwe kugira ngo batange ubuhamya atari bwo. Icya kabiri akavuga ngo ni gute umuntu yavuga ngo dosiye yarayirangije atarigeze agera aho iyo ndege yahanukiye, ndetse no muri abo bavuga ngo bahanaguye indege ntawigeze abazwa. Ariko Bruguière we yari yararenzeho, ahubwo asohora n'impapuro mpuzamahanga zo gufata bamwe mu basirikare bakuru bari mu ngabo za RPA. Noneho we
ahitamo gukora ibyo Brigade atakoze araza akora iperereza kuko yaranavugaga ngo ni gute ushobora kwemeza ngo indege yarashwe n'abantu runaka nta bahanga mu byerekeranye no kurasa babyize ngo bakore iyo raporo yabyise ngo ni expertise balistique we araza bakora iyo expertise balistique babaza abo bagombaga kubaza bose noneho ajya kurangiza dosiye nibwo yavuze ngo aho bavuga ngo indege yarasiwe bavuga ngo yarasiwe Masaka baza gusanga ahubwo yarasiwe mu kigo cy'i Kanombe kandi ntangabo za FPL zabaga mu kigo cy'i Kanombe nimusoma muri icyo kinyamakuru bitari Humanite iyo nkuru iri guhera kuri page ya 8 yaravuze ngo muri conclusion basanze indege yararashwe n'abantu bo mu gatsiko ka president Habyarimana batashaka gishyirwa mu bikorwa by'amasezerano ya Arusha iyo niyo conclusion urwo rubanza bararujuririra kugeza muri cour de cassation baratsindwa uko niko urubanza rwaje kurangira ikindi kubyerekeranye n'urwo rubanza abashaka kumenya ibyarwo nibirimo basoma umwe mu baburaniraga abo basirikare ba FPL barerwaga yitwa Maître Bernard Menge ejo bundi kuwa mbere yabyanditse mu igitabo ubu ngubu kiri ku isoko kiragurishwa cyitwa Le Cri du Falcon niho ajya muri detail akabisobanura so ibyo byose biragaragaza ryapfunwe no gushaka gushaka impamvu kugira ngo uruhare amahanga yagiye agira rutagaragara ariko noneho uruhare rw'amahanga tunarubonera cyane cyane iyo dukurikirana izi dosiye zaba ngaba bakurikirana ngo bakoze jenoside bari mu mahanga mubona amahanga yitwara ate reka mbaze mpere ku myitwarire y'amahanga ku bisubizo twishatsemo nk'abanyarwanda ubwo ndavuga gato ku nkiko gacaca inkiko gacaca zijya kuba icyambere nuko bitari gushoboka urebye umubare w'abakurikiranwaga ku imanza zacibwa hakurikijwe uburyo bwari buhari bwo kuvuga ngo hari abashinjacyaha hari abacamanza hari abavoka umubare wari muto wabo cyane kuko abenshi bari barishwe abandi barakoze jenoside icya kabiri igihe byari gufata izo manza zari kuzarangira abagataza ubuhamya bose barapfuye ntabwo byari gushoboka noneho hakaba noneho n'ibisubizo by'abanyarwanda bavuga ngo turashaka ubutabera yego harimo guhana ariko ubutabera bwunga kubera amateka twari tuvuyemo amahanga rero amenshi cyane cyane imiryango mpuzamahanga babanje gukritika gacaca babanje kurwanya inkiko gacaca barazirwanya pe mu nyandiko bakavuga ngo nta butabera buboneye izo nkiko zizatanga ngo kubera ko ngo nta bashinjacyaha babyize nta bacamanza babyize nta bavoka ariko babaga bazi ukuri ko iyo sisitemu itashoboka ariko bakibagizwa ko ni umwihariko wacu ni ibisubizo byacu turashaka ubutabera bwunga ubutabera bw'imakazi ubumwe bw'abanyarwanda ibyo bakabyirengagiza ikikwereka ko babaga babikora nkana ni uko cyane cyane mu nyandiko banditse cyangwa n'amaraporo y'iyo miryango mpuzamahanga barakritikaga ariko kuri ibyo bibazo twe twashakaga gukemura nk'abanyarwanda nta n'umwe yigeze avuga igisubizo cyari gusubiza ibyo bibazo byakemuwe n'inkiko gacaca noneho tugarutse iyo dukurikirana aba bantu bari mu mahanga buriya duhura n'imbogamizi nyinshi cyane ibyo twari tugiye kuvuga ko ntabwo inkiko gacaca zaburanishije bose hanyuma ubwo twavuga ngo abari mu gihugu byibura inkiko gacaca zari zitanze ibisubizo ariko hari abari mu mahanga kugeza ubu mumaze kuko mwashyize impapuro zo kubata muri yombi kugeza ubu
abo mwafashe ni bangahe ko mwazitanze nyine imbogamizi ya mbere iyo tujya gutanga ziriya mpapuro buriya kugira ngo utange impapuro nuko niba hari umuntu runaka ukurikiranwaho ibyaha runaka ugomba kubanza kumenya ngo ari mu kihe gihugu kumigira ngo umenye igihugu wohereje mu izo mpapuro unamenye ngo muri icyo gihugu abahe urumva ko ari ibintu bitoroshye ariko byibuze kugeza uyu munsi twari tumaze gutanga impapuro zisaba ibyo bihugu gufata abantu 1,189 tubyohereza mu bihugu 33 biri ku mugabane w'isi igitangaje nuko inyinshi twazohereje mu bihugu bya Afrika harimo n'ibihugu duturanye ariko nta kintu kinini babikozeho muri izo mpapuro 1,189 962 twazohereje mu bihugu bya Afrika ariko nta kintu bakora izigira ku 143 ziri mu bihugu by'i Burayi zigira kuri 37 muri Amerika no muri Aziya ebyiri muri Australia hari n'izo twereje muri Interpol hari n'izo n'izindi twari twohereje kubera ko bari abantu bakurikiranwa na ruriya rukiko mpuzamahanga muri abo ngabo abamaze koherezwa mu Rwanda bagera kuri 30 gusa abamaze gukurikiranwa n'ibihugu byo hanze buriye iyo twohereje impapuro mpuzamahanga amategeko mpuzamahanga avuga ngo umuntu mufata umwohereze mu gihugu aburanishwe niba utabikoze wowe muburanishe hari ibihugu byagiye bibaburanisha ndetse bamaze kuburanisha abagera kuri 29 ibihugu bimaze kuburanisha abo bavuga wenda ko ari benshi kurusha ibindi igihugu cy'Ububiligi kimaze kuburanisha 11 ndetse no muri uku kwezi hari urundi rwatangiye rwo bita Bomboko igihugu cy'Ubufaransa kimaze kuburanisha 7 mu gihugu cy'Ubufaransa twakoreje impapuro 47 mu gihugu cy'Ububiligi zigera kuri 40 hari ibiri gukorwa ariko impamvu abenshi batabohereza nuko imbogamizi ya mbere abo bantu baba baragiye bakaka ubuhunzi bakabona ubwenegihugu bw'ibyo bihugu kandi ibihugu byinshi ndetse n'u Rwanda iyo principe turayigira nta gushobora ku extrada kohereza mu mahanga umuntu w'umwenegihugu wawe ikaba imbogamizi ya mbere imbogamizi ya kabiri bariya abantu bahunze buriya nabo nta mahoro bazi ko bashakishwa bahora bahindura bahindura ibihugu babamo naho baba bihisha nk'urugero uri uherutse gufatirwa muri Afurika y'Epfo bita Fulgence Kayishema buri yavuye muri Congo ajya Tanzania anyura Mozambique Malawi ajya aho bita Eswatini South Africa kugeza igihe afashwe ejo bundi indi mbogamizi ya gatatu bahindura amazina bahindura imyirondoro nk'uwo Kayishema Fulgence Kayishema nari mvuze yafashwe yitwa ngo ni Donatien ibashumba buriya bakabuga bose bajya gufatwa bari barahinduye amazina hari ikindi indi mbogamizi tujya duhura nayo hari abahimba impfu ko bapfuye ndetse bakabikominika ko bapfuye kandi atari byo ariko buriya bari abantu ni n'abagome cyane hari n'abapfa bakaduhisha ko bapfuye kugira ngo duhore duhagayitse tubashakisha urugero nabaha n'uwo bita Major Protais Mpiranya yanayoboye abarindaga Perezida Habyarimana buriya ejo bundi nibwo twamenye ko yapfuye ariko tubaze kubimenya byagaragaye ko yarapfuye mu 2006 afiriye muri Zimbabwe ndetse nawe yari yarahinduye amazina yari yise ngo ni Sambao Dume yafashe amazina y'abanyamahanga tugere ajyana bijya kumenyekana nuko inzira zose zarananiranye haza kuboneka information ko hari umuntu bashobora kuba baravuganaga cyane ndetse bari inshuti cyane nawe yari umusirikare ex-fare ari no mu Bufaransa
kwa ashobora kuba afite ayo makuru noneho tubifashijwemo na polisi yo mu Faransa baza gukora isaka mu byo basanzemo babona za email ibohererezanya ndetse babona n'umuhango wose ukuntu yakurikiraga bamuha raporo ababwira n'ibyo gukora mu ihamba mu kumuhamba nuko nguko baje kubona imva yari yarahamwe harimo imbogamizi nyinshi ariko icyo umuntu yavuga abo bantu nabo bashakishwa nabo nta mahoro bafite tuzakomeza tubashakishe ntabwo tuzacika intege